Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi, nta kabuza uwamaze gusobanukirwa neza ko ishuri ry'umunsi ryageze. Kuri uyu munsi rero ushobora kubona twicaye ukavuga ati se abantu bagiye kwiga kuki? Kuri uyu munsi twicaye kugira ngo ikiganiro cy'uyu munsi dukurikire neza ntihagire ikiza kutwisoba. Niyo mpamvu twayicariye. Ikiganiro cy'uyu munsi ni Tera Intambwe Muhinzi, kuri uyu munsi ni Tera Intambwe Mworozi, kuko tugiye kuganira ku bworozi bw'inkoko. Ariko ntituganira ku bworozi bw'inkoko nyirizina, ahubwo bwa bworozi tugiye kurebera hamwe ku buzima nyirizina bw'inkoko cyangwa se bw'amatungo. Ese zirarwara? Iyo zarwaye zigaragazwa n'iki? Umworozi abyirinda ate? Ni iki ashobora gukora? Ibyo byose n'ibindi bibaza nibyo tugiye kuganira. Ikiganiro cy'umunsi nicyo turi bugarukeho. Njye ndi Eric Kajeje. Ikiganiro ni Tera Intambwe Muhinzi, tuguhaye ikaze. Ikiganiro cy'umunsi turagaruka ku buzima bw'inkoko rusange. Bwa bworozi yego, ariko bwa bworozi bukeneye kwitabwaho, ubwo ni bwa buzima bw'aya matungo arizo nkoko. Yego, ubundi iyo tuvuga ubuzima bw'inkoko nkawe umworozi wanabyize, ni iki umuntu washatse kuvuga nyirizina? Tumenyereye ubuzima bwacu bw'abantu kwiyitaho kugira gute, noneho kuri ya matungo yacu cyangwa za nkoko byo biba bihagaze gute? Ku nkoko rero, inkoko ni ikinyabuzima. Ni ibinyabuzima, uko dukenera kubaho neza nazo zikeneye kubaho neza. Zikeneye kuba ahantu heza, inkoko zikeneye umutuzo, inkoko zikeneye kurya neza. Ibyo bintu wabyubahirije uzatunga, utunganirwe, ufashe n'abandi kwibeshaho. Inkoko zikenera umutuzo, inkoko zikenera kurya neza. Yego. Reka mbanje guca neza, kurya neza. Yego. Bavuze inkoko kurya neza, kurya ibiryo bimeze bite? Yego. N'abantu bagira imyumvire itandukanye. Ni ifiriti cyangwa atataye kuri ya mirire myiza. Imirire myiza rero, mu bikoze ibiryo by'amatungo by'inkoko harimo ibintu bigera ku 10. Turabyumvikana neza. Icyo bita matière première mu Gifaransa. Ni ibintu tuvanga bigera mu bwoko 10. Harimo indagara, harimo amagufa, harimo ibigori, harimo soya. Ariko yego, rya funguro rinoze ryiza. Kandi nabyo bifite formule, kandi nabyo bijyanye n'icyiciro inkoko zirimo. Hari imishwi, hari ibigwano, hari inkoko zitera. Ibyo byose bifite uko ibiryo bigomba kuba, formule uko igomba kuba imeze. Ikintu cya mbere rero, hari abantu bafite imyumvire ko ibiryo byananiranye ku bantu byaboreye muri stock babijyanire amatungo. Ntabwo ariko bimeze. Zigomba kurya, mbese mu magambo make, zigomba kurya ibiryo bitaboze, zigomba kurya ibiryo byujuje intungamubiri bitewe n'icyiciro zirimo. Umuntu agiye gutangira korora, gutegura bwa buzima. Tumenyereye ko ku bantu, iyo umuntu yitegura ko bagiye kwibaruka cyangwa kubyara, bitegura umwana, bagashaka iby'ibanze. Noneho dufate umuntu agiye gutangira korora kugira ngo uzanko zagira ubuzima bwiza. Agomba kuba yiteguye, yategura. Ubwo ndagira ngo duhere handi yitegura. Turagenda ko inkoko ikura iza ari umushwi, kwitabwaho gute? Mu myiteguro, mbese muri make. Mu myiteguro rero, ikintu cya mbere njya mbigiraho inama ku bantu badusura hano. Ubundi hano ni ikigo cy'amahugurwa. Ubundi dufite biro mu mujyi ijyanye no kwiga imishinga, ariko hano navuze nti ntabwo twakwiga imishinga ariko tudafite n'ahantu baza kwigira. Ndabazana bakabanza hano nkabigisha umushinga ushaka kujyamo bikora bike, n'inkoko azireba, ngira ngo mwazibonye zifite ubuzima bwiza. Hanyuma twarangiza amaze kubyumva abikunze, n'uburyo tumuhaye package yibanze, tukajya noneho mu biro kugira ngo turebe ufite ubushobozi bungana iki bitewe n'ibyo wabonye hariya nuko bimeze. Ubwo rero mu kwitegura, ngira ngo ikiraro mwakibonye, tugomba guteguraho inkoko tuzazakirira ari imishwi. Imishwi iza ari nk'utubebe dutoya, igomba kwitabwaho. Ahantu iba iri cyangwa se inarira hagomba kuba hafite isuku, isaso ryiza. Tugomba kubanza twanahakorera kwica udukoko tutabona n'amaso. Hari amamikrobe duhumeka mu kirere, hari n'aho dukandagira. Ibyo byose tubyitaho. Udushwi rero tugeze hano tuhagera tumaze amasaha 12 tuvuye mu mashini yo mu ituragiro. Ni amasaha 12. Bubuza butazi no kunywa amazi, ni ikintu ukubwigisha. Hanyuma klima buba burimo, hari isaso ryiza rishyashya,
twateye imiti yo kwica udukoko mu gihe inkoko ziba zikiri hariya nk'ibyumweru 2 bya mbere mbere y'uko zitugeraho tuba turi mu masuku ni nka kwa kundi witegura umwana tujya kugura imyenda tugakoresha berso tugakoropa icyumba isuku mbese hakaba hameze neza n'imishwi nayo nuko igomba gufatwa ibyo rero iyo turangije gutera imiti tuzana ya saso nayo igaterwa imiti haba hahumura pe nyuma yaho iyo birangiye tugomba kuzana system ijyanye no gukontorora ubushyuhe ni ukuvuga ngo ubwo aho ngaho tukiri naho ngaho ikiraro cyakwe kuba kimeze gute yego ikiraro yewe biba bifite umwanya bihitisha umuyaga bigira gute yego aha reka twinjiremo kubera ukibajije hagomba kuba hari umwuka uhagije iyo mvuze umwuka ni donc umwuka duhumeka umwuka turawutandukanya n'umuyaga bivuze neza umwuka ni ukuvuga ngo turashyiraho za treyi utuyungirizo twinjiza umwuka ariko utari umuyaga turabyumvikanaho neza ni ukuvuga ngo mu kubaka ikibuti tugomba no kumenya ni ukuvuga ngo niyo mpamvu muri gahunda nakubwiraga z'abantu tuzana hano bashaka korora hazamo gusura tukaganira noneho hagakurikiraho gahunda yo kujya gusura ahantu ateganya kuzakorera impamvu tujyanayo ni iyihe haba Rusizi haba hehe turagenda bitewe turi muri development twiteguye gufasha aborozi niyo haba Rusizi njyayo impamvu ni ukuvuga ngo niba ngiye kumufasha sinshaka kumushora ntabwo twaganira ngo turekere aho ngaho tutageze ahantu ni ukuvuga ngo ngiye kureba ukuntu tuzubaka ikinjyanye cyane ni iki kijyanye na klima y'aho ngaho nkabaza abaturage b'aho ngaho ntese umuyaga uzi uturutse hehe kugira ngo aho uturutse tumenye ko tuhaporoteja kugira ngo umuyaga utazaca mu kibuti za nkoko zigapfa ni ukuvuga ngo umuyaga utandukanye n'umwuka zihumeka hagomba kuba aerasiyo tukamenya ngo izuba rituruka hehe ku izuba ryinshi naryo si ryiza amashahi agwa mu kibuti nayo si meza atera uburwayi nahoze mbereka ukuntu ibarizo riri mu kibuti rigomba kuba rimeze niba amashahi yinjiramo harahita hazamo ikintu cya imidite ubuhere hari amagambo menshi agorana kuvuga mu kinyarwanda ariko ntacyo turabyumvikanaho ni ukuvuga ngo iyo haguyemo amashahi bwa buhehere buraza bikavangana y'amatotori yayo hagatangira kuba icyo bita degagement y'umwuka bita amoniyake atari si mwiza ntabwo ari mwiza si mwiza du tout ku buzima bw'inkoko uzabibwirwa n'iki uzabibwirwa n'uko utangiye kumva inkoko ziriho zitsamura nazo zitsamura nawe iyo winjiyemo uwo mwuka urimo haguyemo utuntu tw'udushahi nawe urabyumva turi kuganira ku buzima bw'inkoko muri rusange noneho turagira ngo niba umworozi yakoze isuku yose isabwa yayitayeho yagize gute ariko ntibyabura kurwara ubundi turagira ngo wanze mutubwire uburwayi bw'inkoko izihe ndwara z'inkoko zikunda kugaragara cyane uyu munsi inkoko zigira uburwayi butandukanye tubwinjiyemo nabangiye kwigisha nk'aho ndi kwigisha abantu bo muri kaminuza indwara ni nyinshi indwara tubona hano mu Rwanda ziri amoko ane nizo dukunze kubona hari iyitwa typhose aviaire iyo typhose aviaire nigeze kuvuga ku bintu bijyanye n'impamvu zirwara hari ibintu by'udusimba duto tutabona n'amaso za microbe zibamo amoko atandukanye harimo byo bita amabacteri sibyo hakabona amavirus iyi ndwara rero iva ku mavirus sibyo iva ku mavirus ni ukuvuga ngo ibimenyetso bizayikugaragariza ni ukuvuga igira uzabibonera ku buryo ibirokoroko bimeze uzabirebera ku maso amaso atangiye guhuma harimo havamo utuntu tumeze nk'amarira amashyira ibyo ni ibimenyetso bigaragaza iyo ndwara sibyo hari iyindi ndwara yitwa gumboro nayo ni indwara iterwa n'amavirisi ntizigira n'umuti bene izo ngizo ariko hari inkingo zazo
nazo zigaragara tubirebera ku matotori yazo, uburyo amatotori aba asa n'icyatsi. Niyo mpamvu biba byiza kubibamo. Ntabwo wamenya ko inkoko, hari abantu batamenya ngo bafata ubwo bworozi akabufata nka activity iri secondaire, yifitiye ibindi, noneho akaza yitambukira. Bisaba kubibamo, apana ugomba kubibamo ukahamara ahubwo amasaha menshi. Niba uvuga ngo ni activity ugiyemo ibyara inyungu, ugomba kugira ugafata umwanya ukareba uburyo ayo matotora ameze. Ese amatotora arereruka, bimeze arafatanye cyane, ukareba mu kabuno kayo, hari uburyo bigaragara no mu kabuno kayo ukabona bimeze nk'aho ari itafari mu kabuno kayo. Ibyo byose ugomba gufata umwanya. Niyo mpamvu navuze ngo ntabwo inkoko zipfa, ahubwo nuko tutaziha umwanya. Hanyuma hari iyindi ndwara yitwa coccidiose. Coccidiose nayo ni indwara ifata tibe digestif, urwungano ngogozi, n'amabakiteri. Ziragenda bigafata mu mara, hanyuma uzayibonera akenshi ku matotori yazo. Nanone uko uburyo yituma, ugomba gufata umwanya ukaba mu kiraro, uzabona mu matotori yaho harimo ibintu bimeze nk'amaraso, sibyo? Ni amatotori ajya kwereruka, ariko ukabona harimo amaraso anarekuye. Si amatotori nyayo meza, uzabona ko asa afashe, ariko bitari amabuye. Noneho uzabona asa narekuye kandi harimo amaraso. Turakomereza ku yindi ndwara. Ni indwara mbi cyane yica imishwi, akenshi yibanda cyane, iba ikaze cyane ku mishwi, kuko yo aho inabera akaga. Ni indwara igenda igafata imishwi inarwara iri no mu magi, biri mu mashini. Niyo mpamvu amagi ashyirwa mu mashini agomba gukorerwa isuku. Impamvu ni uko hari iyi ndwara yinjira no mu igi, umushwi ukazayivukana, nyuma imishwi igatangira gupfa. Yavutse ari mizima uyibona, nyuma y'ibyumweru 2 cyangwa 3 ukabona imishwi irapfuye. Ni indwara mbi cyane. Uzayibona ahanini ikiranga akenshi ubona imishwi itangiye kuba nk'aho ifite pararizi. Urabyumva? Ibice bimwe ukabona imishwi ntishobora no kugenda, kugagara. Ni indwara mbi cyane. Iyindi ndwara ni indwara ya Newcastle. Nayo ni mu ndwara zifata inkoko, nayo ni indwara mbi cyane. Izi ndwara n'izijya gusa, ibimenyetso bisa n'ibyivanga ukuntu, ariko iyo ubimenyereye urabibona. Ikizayikugaragariza ni uko ubona itakaza apeti, inkoko ikanga kurya ikanga kurya, inkoko ikigunga, zigasa noneho nizigira ku buryo unayirukaho. Urabona ko inkoko ishatse kwifata irirukanka, indi yaba yatakaje intege ku buryo n'umwana w'imyaka 3 yagenda akayifata. Itakaza imbaraga bigaragara, ukabona ntiva aho iri, akenshi zikirunda ahantu hamwe. Ukabona ikindi kizayikugaragariza ni uko amababa yazo ubona asa n'ahagaze. Urabona ko ubundi amoya yayo asa n'aryamye. Ikizayikugaragariza uzabona amoya asa n'ahagaze. Turacyari kumwe mu ishuri ry'uyu munsi, turi kwigira hamwe ku buzima bw'inkoko. Turareba neza uburyo inkoko zagakwiye kwitabwaho kugira ngo zirindwe za ndwara, ndetse n'igihe zabaye zafashwe tubashe kuzikurikirana kugira ngo zitaduteza igihombo cyangwa se twazibura. Ariko se nk'uko bisanzwe bivugwa mu Kinyarwanda, kwirinda biruta kwivuza. Inkoko birashoboka ko umuntu ashobora kuzirinda ubwo burwayi twagiye tubona. Ese hari inkingo zishobora kuba zihari? Ibyo byose n'ibindi bibazo nibyo dukomereza hamwe kuganira na Sanani Musangwa arakomeza dusobanurire neza kwirinda koko ku nkoko birashoboka. Ese byakorwa bite? Ngenda cyari Eric Kajeje, ikiganiro cyari tera intambwe muhinzi. Kuri uyu munsi ni tera intambwe mworozi, ko turi kuganira ku bworozi bw'inkoko. Dukomeze tubane. Ahanini izo ndwara zose z'inkoko ziterwa n'iki?
ariko mbere na mbere kujya kuri iyo tumenyereye hari indwara abantu benshi bamenyereye ishobora kuba ifite indwara yo bita bamwe bayita umusinziro abandi umuraramo niyo ngiyo navuga mu kanya ya ntuza ya tifoza viya hanyuma ugasanga kera nagaciyemo twarazirasagaga tugasigaho urusenda ariko byarangiraga zose zipfuye ntabwo urusenda tukanaziha zikanywa ariko byarangiraga zose zirangiye wabaga ari ukurunga inkoko utarayiteka ahanini rero cya kintu nashaka kugarukaho ubworozi bw'inkoko umuntu yahuyemo n'ubwo burwayi ahanini buterwa n'iki ikintu cya mbere numara kutubwira ikibutera turatugana ahandi no kubwirinda noneho bose ikintu cya mbere ni isuku sibyo urabona no ku bantu niba mbaye ahantu hari umwanda nta kizatuma ntarwara birumvikana hano rero mu bworozi bw'inkoko niyo mpamvu nkunze no gusura aborozi bashaka kubitangira umushinga ugomba kuwushyira ahantu hari amazi iyo nsinzi ya mbere iyo hari amazi bigufasha gukora isuku sibyo ntiwakora isuku udafite amazi ariko icyo kintu cy'amazi umuntu adashobora kudukurikira akavuga ati ninjya gukora ikiraro cyanjye cyangwa ikibuti ati ubwo ngomba kugishyira hafi n'igishanga aho mbona amazi ni amazi meza niyo mvuze amazi ni amazi meza kuko nawe uri umuntu ntabwo uzajya kunywa amazi y'ibiroha nuziha amazi mabi zirarwara inzoka zirwara n'inzoka hari ubwoko butandukanye bw'inzoka zirwara ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere umushinga ugomba zitera za ndwara ni isuku nkeya pe ni isuku nkeya niba zimaze iminsi ku isaso ryashaje uzumva zitangiye kwitsamura uko zitsamura ejo bundi mu minsi 2 ziraba zapfuye ugomba kwirinda ko iryo saso risaza ku buryo uturutse ku muhanda hariya yumva avuga ati hano hari inkoko iyo muvuze isuku tumenyereye ko nk'indwara nyinshi ku bantu zituruka ku isuku nkeya akenshi hari uburyo zirindwamo cyane n'ubu ngubu ari n'intwaro yo kwirinda iki cyorezo ari ugukaraba intoki n'inkoko ushobora kuvuga ati ni ku mirire ni amazi zinywa ese naho ziba nubwo byose byungika byose birungika cyane umworozi agakwiye kwibanda unabivuze neza ngo byose birungikanyije urumva kimwe gihereza ikindi ni ukuvuga amazi agomba kuba meza nk'uko twavugaga hanyuma aho ziba hakaba hameze neza ugahindura isaso buri kwezi urumva hanyuma ibyo kurya nabyo nigeze kubivugaho zigomba kurya ibiryo byiza atari bya bindi bakoze mu byabore mu masitoke iyo nayo ni isuku sibyo ikitugize n'icyo ikitugize abo turi ubu ngubu mu byerekeye mu mibereho n'ibyo turya niburiye nabi uzarwara birumvikana hanyuma ikiraro nacyo kikaba cyubatse neza kitagwamo amashahi y'imvura kugira inkoko zirwara n'ibyo ngibyo kimwe kigenda gihereza ikindi ibyo ngibyo byitayeho bituma inkoko zibaho neza uravuze ati ukagenda ukurikirana ko zitagira ariko ntazera ngo umworozi ashobora korora yakurikira ibyo ngibyo hakaba hagira zimwe muri zo zishobora kugaragaza bya bimenyetso by'uburwayi mu gihe inkoko zatangiye kurwara umworozi n'icyo akora mbere na mbere ikintu cya mbere wenda ngaruka inyumaho gatoya ni ukuzibamo kuko ibyo ntiwabimenya utazibayemo sibyo ni ukuzibamo ukaziha amasaha ukabireba iyo wabonye inkoko ya mbere yagaragaje kimwe mu bimenyetso navuze kuri za ndwara enye navuze ni ukuvuga ngo habaho hari agaterime ubu ngubu dusigaye tuvuga ngo kaguma mu rugo cyangwa guma mu karere hano ni guma mu kiraro guma mu kibuti iyo inkoko ya mbere igaragaje uburwayi hari ahantu tuzishyira iyi yagaragaye turayifata tukayitandukanya n'izindi tuyishyira mu kato tuyishyira mu kato bitewe na bya bimenyetso bavuga uti niba igaragaza ibi ngibi wenda iyi ni niyo kaso yanteye kuko iyo twinjiriwe n'uburwayi turabibona ndayishyira mu kato ntangiye kuyivura ariko ubwo iyo yagaragaye ni ukuvuga ngo yageze mu kiraro mu kibuti duhita dutanga umuti noneho kuri zose hari imiti itangwa mu mazi sibyo hari imiti itangwa mu mazi zikayinywa mu mazi zose zikayibona
hanyuma wabona hari iyindi yagaragaje ikindi kimenyetso cy'iyindi ndwara, nazivuze ko ari enye dukunze kubona hano mu Rwanda, turongera tugakora ikindi cyumba kijyanye n'iyo ndwara, tugenda twandikaho kugira n'umukozi wenda ntabashije kuboneka avuge ngo hano ni Newcastle, turakeka ko ari iyo, sibyo? Turazifata izo za Newcastle tuzishyira ukwazo, hanyuma izifite typhose aviaire tuzishyira ukwazo, urumva? N'izindi haba harimo ibyumba bitandukanye, noneho tukaziha imiti ijyanye n'uburwayi bwagaragaye. Inkingo zirahari kandi hari porogaramu yazo, inkoko z'inyama, inkoko z'amagi bifite porogaramu y'inkingo, kandi inkingo zikubahirizwa. Niba mu buzima bwazo ni ukuvuga ngo ntazikingiye nka ziriya ndwara ziri virale ziterwa n'amavirisi, indwara ikaba igaragaye mu kiraro, byaba ari ikibazo gikomeye ntarakingiye. Ni ukuvuga ngo ni porogaramu ndende igomba kubahirizwa, kandi tugira amahirwe ko ubuyobozi nabivuze budufasha. Izo nkingo ziraboneka mu gihugu, kandi byakanabaye byiza. Wigeze kumbaza ngo mu buryo bwo kwitegura ugiye korora ugomba no kwitegura imiti uzakenera, kuko urabona nk'iki cyorezo cyaradutunguye, deja watangiye ubworozi, niba warabutangiye utarateganyije za nkingo warazisize muri firigo, ni ikibazo gikomeye. Abenshi bagiye bava mu bworozi bitewe n'iki, inkoko zarabapfanye. Niyo ngo mu gutangira tugomba guteganya n'inkingo tuzakenera muri rwa rugendo rwose, na sitoke y'imiti kandi ibitswe neza. Ugomba kugitegura mbere y'uko utangira ubwo bworozi, kugira ngo habaye nk'ikintu gitunguranye nk'uko ubu burwayi bwadutunguye, ubworozi bwawe butagira ikibazo, ko wabyinjiyemo nka bizinesi. Dukorana na RAB, niba njye narabyize ni amahirwe kuri jyewe, ni n'amahirwe ku borozi, ariko utabashije kuba anyegereye nka hano, dufite ibibuti byinshi bitwegereye, abo bafite amahirwe ko bamfite hano hafi. Aho tutabashije kugera, hari abakozi ba RAB bari mu turere hose. Umworozi wagize ikibazo yitabaza umukozi wa RAB muri domene y'ubworozi uri muri ako karere cyangwa muri uwo murenge, akamufasha. Nta kibazo dufite, ndetse igihugu cyacu dufite ubuyobozi bwiza bwita ku baturage. Imbaraga dufite ni urubyiruko, imbaraga dufite ni urubyiruko rutarimo kunywa ibiyobyabwenge, ni urubyiruko ruhanga imirimo, nicyo abayobozi bakuru b'igihugu cyacu batwifuza. Reka ngushimire cyane ku masomo meza uduhaye, kudusobanurira neza ubuzima bw'inkoko. Murakoze cyane, kandi televiziyo y'igihugu yadusuye, mba nzi ko biri bugere ahantu henshi. Tubatumye kuri Perezida wa Repubulika, muzamutubwire ngo turamushimira ko adufashije kwiga. Ibindi nzabimubwiraho ko turi hamwe, kandi nzi ko umunsi umwe tuzabonana. Sinzi ngo ni ryari, ariko nzi ko turi kuri televiziyo, yenda Imana izamfasha mubone, nzamushimira ko yatumye natwe twiga. Nzi ko umunsi umwe tuzabonana, nzabimubwiraho ko turi kumwe. Murakoze cyane, murakoze. Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda, by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi, navuga ngo mukunzi w'ishuri ry'uyu munsi, ndizanashidikanya ko ikiganiro cy'uyu munsi cyari ingirakamaro. Kuri uyu munsi twigiye hamwe ku buzima bw'amatungo, ariko by'umwihariko ku buzima bw'inkoko. Twasobanuriwe neza ko ubworozi bw'inkoko cyangwa se inkoko zikenera kwitabwaho, zikenera isuku, zikenera gukurikiranwa, ndetse zanarwara zikaba zanavuzwa. Twabibonye kugira ngo koko wa musaruro tuba twaratangiranye umushinga wacu cyangwa bizinesi twifuza tuzakomeza kuwugeraho. Ikiganiro cy'umunsi nicyo twagarutseho, twaganiraga ku buzima bw'inkoko, ndizanashidikanya ko wabikoraga, ndetse hari n'ibyo utanozaga neza ugiye kubikosora. Ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi, naho ubutaha umunsi nk'uyu, amasaha nk'aya. Ntuzave imbere ya televiziyo yawe kugira ngo uzasobanukirwe neza ese tuzatwiga kuki. Reka ngushimire, komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe, Televiziyo Rwanda.